Utangira utwibwira n'aho waturutse. Murakoze cyane. Amazina yanjye ni Josiane Ingabire, naturutse mu ntara y'Iburengerazuba, mu karere ka Rubavu. Wari usanzwe uba muri FDU, usanzwe uba mu wuhe mutwe wa politiki? No, nayo nsanzwe muri FDU. Ibyiyumviro bituma ujya muri politiki ni ibi, gutangira kujya mu ishyaka rigahinduka motivation ni izihe? Impamvu yanjye yenda ituma njya muri politiki ni uko mbona yenda nanjye kuba igihugu cyagira demokarasi, tukisanzura, mbega tukagira uruhare mu byo dukorerwa. Urumva kugira ngo nanjye ibyo bintu bigerweho nabigiramo uruhare. Hari amashyaka yandi yemewe aba no muri forum za FPR, za PL, za PSD. Kuki atari yo wagiyemo, ari no mu butegetsi, ukaza muri bimwe bitarengana? Okay, n'ubundi kugira ngo ibyo ngibyo bihabe, kuba umuntu atagira uruhare mu byo akorerwa, nangwa se kuba hakirimo ibindi bibazo byose, ayo mashyaka ubundi arahari, kandi si no kuvuga ko wenda atanashoboye, afite imbaraga, ariko icyo ngicyo ntacyo bagikoraho. Buya ni ngiki gituma nyine uvuga ngo ibitekerezo byanjye nzabishyira aha ngaha? Ikintu nyanenga cya mbere ni uko wenda kuba sinzi niba yenda demokarasi ari njyewe nangwa n'abandi turi kumwe muri FDU izagira akamaro. Ikintu cya mbere mbanenga ni uko batumva ko bifitiye akamaro abaturage, nabo ubwabo kuba bayobora abaturage banyuzwe ndetse bega bisanzuye. Aho twisanzura ni hehe? Ntabwo wenda ngiye kugira ngo ngaho ntisanzura ni he, yego njyewe ntabwo ari cyane, ariko ndababona cyane abantu batisanzuye, ariko nawe navuga ko ntisanzuye. Urugero niyo umuntu ungana nanjye, iyo njya gutora bakagenda bamfasha akaboko nk'impumyi, nabyo ntabwo nta bwisanzure buba buhari. Cyabaye mu yahe matora ibyo byo kwifata akaboko? Amatora yashize 2018 17 ya perezida yashize. Ubwo ntibyaba bikorwa n'abantu wenda ku giti cyabo? Uko bisa kose nyine n'ubundi iyo babikora kubera ko ari abategetsi, babikora kubera ko bakuyoboye. Iyo niba bakuvuze ngo ni umuyobozi, arakuyoboye, akuyobora no mu bintu nk'ibyo kandi. Wowe byabayeho cyangwa warabyumvise? Niyo byambayeho n'abandi bose. Tubwire, urebe, dusobanure uko Tubwire ukuntu byagenze. byagenze. Wagiye gutora bigenda? Ok, nyine ukuntu binjira muri room y'itora, urumva winjiramo bakakwereka igipapuro, barакikuramburira imbere, kuvuga ngo shyira ahangaha, fata ukuboko, shyira ahangaha. Sinibaza rero ko ari amatora nangwa. Bivuze ko abatizera amatora aba? Njyewe ntabwo nyizera, niba n'ahandi hose ariko babigenza, atari yenda kuri site natoreyeho gusa, njyewe ntabwo nyizera kubera yenda ibyo nabonye. Byanze se bagutwara iki? Oya, ntabwo bishobora kubyanga, nyine barakwikoma utambutse ati gutya, bikaba induru cyane, kugira ngo nyine twiberaho gutyo, tukoroshya ibintu ngo turamuke, ukabyoroshya nyine ugatora ukigendera. Nk'uko babibabwiye, nanjye ni icyizere mfite wenda ko bizahinduka, nanjye niteze ko yenda intego dufite tuzayigeraho, ikagera ubwo umuturage agira ijambo mu bimukorerwa, umuntu ntakajya anigwa kubera ko yavuze ko ibi bitagomba kuvugwa, mbega buri bantu bakisanzura. Ibyo nanjye ndabyizeye ko bizaba. Uracyari muto. Yego. Kandi abantu benshi bari muri politike barakenyuka, wowe ni iki cyakubaza ubwoba? Wowe ntabwo mvuga ko ntabwo nkiri muto cyane, yenda ibyo nkora mba numva ngana nabyo, ko kuba ndi muto mbona ko ibintu bikwiriye guhinduka, ndumva ibyo ngibyo nabigezeho. Ntabwo ndi muto cyane ku buryo niba ndi muto mbona ibigomba guhinduka, yenda mu buto bwanjye gahinduke. Tubwire, ufite ikigero kingana gute cy'amashuri? Niga mu wa kabiri kaminuza.